ndabasuhuza amahoro y'Imana abane namwe. Uyu munsi tugiye kwiga ibijyanye n'iyandikwa ry'ibinyabiziga. Hanyuma iyandikwa ry'ibinyabiziga, hari ibinyabiziga by'abikorera, hakaba ibinyabiziga by'ambasade, imiryango ifite ubusonerwe nk'ubw'ambasade, ibinyabiziga by'abakozi b'ambasade. Iyo basaba ko ikinyabiziga cyabo bacyandika, abamenyesha ibiro by'imisoro. Noneho ibyo biro by'imisoro iyo bamenyesheje, niba ufite ikinyabiziga cyawe, yaba icy'ubutegetsi bw'igihugu, yaba ikigenga, yaba ikinyabiziga cy'ingabo, yaba icy'ambasade, yaba ubutegetsi bwa ambasade, cyangwa se ikinyabiziga cy'umuntu wikorera ku giti cye, agomba guhita amenyesha ibiro by'imisoro. Noneho iyo umenyesheje ibiro by'imisoro, buriya ukuntu bigenda, ibiro by'imisoro bavuga ngo aha twereke icyemezo cyemeza ko ikinyabiziga waguze ari gishya. Donc duha icyemezo cyerekana ko ikinyabiziga ari gishya. Ni ukuvuga ngo ibijyanye n'icyo cyemezo gitangwa n'uwagikoze, wakoze ikinyabiziga cyangwa se uwagicuruje. Ni ukuvuga ngo ibijyanye n'iyandikwa ry'ikinyabiziga, ikinyabiziga cy'abantu bikorera ku giti cyabo, ikinyabiziga cya ambasade, imiryango ifite ubusonerwe bwa ambasade, ibinyabiziga by'ingabo, ibya gipolisi, bamenyesha imisoro. Iyo amenyesheje ibiro by'imisoro, ibiro by'imisoro bavuga ngo duhe icyemezo cyemeza ko ikinyabiziga cyatanzwe ari gishya. Hanyuma icyo cyapa gitangwa nande? Tugasubiza ngo gitangwa n'uwagikoze cyangwa uwagicuruje, uwagikoze cyangwa uwagicuruje. Hanyuma icyo cyemezo cy'uwagikoze cyangwa se uwagicuruje hagomba kuba handitsemo iki? Ku bijyanye n'iyandikwa ry'ikinyabiziga risabwa n'ibiro by'imisoro. Icyo cyemezo gisabwa n'ibiro by'imisoro mu gihe ikinyabiziga ari gishya. Ese icyo cyemezo cy'uwagikoze cyangwa uwagicuruje cyemeza ko ikinyabiziga cyagurishijwe, cyacurujwe, cyatanzwe ari gishya, hagomba kubamo ibiki? Ni ibiki bigomba kuba muri icyo cyemezo? Icya mbere kigomba kubamo gikomeye ni ingeri y'ikinyabiziga. Ingeri, iyo tuvuze ingeri y'ikinyabiziga, nibyo twita jare mu gifaransa, jare. Donc ni ingeri y'ikinyabiziga. Dufate urugero, nguze ubwoko bw'ikinyabiziga. Ibinyabiziga bifite ubwoko bwinshi. Reka ngure ipikipiki, moto. Ubwoko bw'inyabiziga naguze ni moto. Icyo twita ingeri ni nk'uko bavuga ngo nguze moto ariko ya Ages, cyangwa se nguze moto ya Tevis 75. Iyo niyo bita ingeri. Nguze moto ya Boxer, iyo niyo bita ingeri. Hakazamo nanone n'ingufu za moteri. Ngo ingufu za moteri zigomba kuba zirimo nazo muri rwa rwandiko, muri cya cyemezo hagomba kuba harimo ingufu za moteri. Icya gatatu, hagomba kuzamo umubare ntarengwa w'abagenzi. Ese icyo kinyabiziga gitwara abagenzi bangana iki? Ni bangahe? Umubare ntarengwa w'abagenzi. Hanyuma ikindi kigomba kuzamo muri cya cyemezo cyemeza ko ikinyabiziga cyatanzwe ari gishya, hagomba kuzamo nomero ya sashe. So ibijyanye n'iyandikwa ry'ikinyabiziga risabwa n'ibiro by'imisoro, ikinyabiziga cyatanzwe ari gishya, icyemezo cy'uwagikoze cyangwa uwagicuruje, hagomba kubamo ingeri y'ikinyabiziga, hagomba kubamo ingufu za moteri, hagomba kubamo umubare ntarengwa w'abagenzi, hagomba kubamo na nomero ya sashe. Hanyuma rero bazatubaza, iyo ikinyabiziga gishaje noneho bigenda gute? Ikinyabiziga gishaje cyangwa se ikinyabiziga kitagikora, urumva gusaza. Nimba gusaza ni ugupfa burundu, cyapfuye burundu, ntizongera kugera mu Rwanda. Ikinyabiziga kitagikora cyangwa cyoherejwe mu mahanga burundu, cyapfuye burundu, cyoherejwe mu mahanga burundu, ibyapa ndanga bigomba gukurwaho. Ubwo tuzi ibyapa ndanga, mwumve plaque igomba gukurwaho. Iyo plaque ikuweho igomba koherezwa mu biro by'imisoro, kuko no bayiguhaye byoherezwa mu biro by'imisoro. Noneho icyo cyapa ndanga giherekezwa n'iki? Iyo plaque irazajyanwa n'iki?
izaba iri kumwe n'ikarita iranga ikinyabiziga, hanyuma ijyane n'inyandiko cyangwa ibaruwa isobanura impamvu ubyohereje, kandi ibyo bikorwa utarengeje amezi 2. Ikinyabiziga mu gihe gishaje, dukuraho icyapa kiranga ikinyabiziga kikoherezwa mu biro by'imisoro. Icyo cyapa giherekezwa n'ikarita iranga ikinyabiziga, hanyuma kigaherekezwa n'inyandiko isobanura impamvu byoherejwe. Ibyo bigakorwa bitarengeje amezi angahe? Amezi 2. Amezi angahe? Amezi 2. Hanyuma rero hari plaque. Iyo uri kudekarara umaze kubamenyesha, waberetse icyapa cyereka ikimenyetso cy'uwagikoze cyangwa wagicuruje, bakwemereye plaque na carte jaune. Donc babyemeye, bashobora kuguha plaque ifite inyuguti ya IT. Iyo nyuguti ya I na T, IT, iyo nyuguti ya IT, I na T, iyo nyuguti ya IT cyangwa se IT ibisobanura ibinyabiziga byavuye mu mahanga by'agateganyo. Ibinyabiziga byavanywe cyangwa se byavuye mu mahanga by'agateganyo. Ibinyabiziga byavuye mu mahanga y'iki? Mu mahanga by'agateganyo. Iyo nyuguti ya IT yo ivuga ibinyabiziga byavuye mu mahanga by'agateganyo. Plaque ya kabiri baguha ni plaque ifite inyuguti ya R na M. Iyi nyuguti ya R ibisobanura Rwanda, Repubulika y'u Rwanda. Hanyuma inyuguti ya M ibisobanura ko ibinyabiziga bicuruzwa. Inyuguti ya R na M, ese inyuguti ya M bazavuga ko isobanura iki? Ivuga ibinyabiziga bicuruzwa. Indi plaque bashobora kuguha ni inyuguti ya RR. Iyi R ibisobanura Rwanda, Republic of Rwanda, Repubulika y'u Rwanda. Iyi R ndende ivuga rumoroke. Iyi plaque yambara za rumoroke na makuzungu, rumoroke na makuzungu. So nuvuga ngo IT ivuga ibinyabiziga byavuye mu mahanga by'agateganyo. R na M, ese inyuguti ya M isobanura iki? M isobanura ko ibyo binyabiziga bicuruzwa. Hanyuma RR, iyi RR iyo yambara za rumoroke na makuzungu. Hanyuma hakaza inyuguti ya plaque ifite GL. Nuvuga ngo GL ibivuga guverinoma y'u Rwanda, Rwanda government. Iyo nuvuga ngo ni ibinyabiziga bya leta. Hanyuma hakaza n'inyuguti plaque ifite G, G na P, GP. G na P yo ivuga ibinyabiziga by'imishinga ya leta. Nuvuga ngo ibinyabiziga by'imishinga bifite inyuguti ya G na P. Ariko GL ni ibinyabiziga bya leta. RR ivuga rumoroke na makuzungu. R na M, inyuguti ya M ivuga ko bicuruzwa. Hanyuma IT ivuga ibinyabiziga byavuye mu mahanga by'agateganyo. RR rumoroke na makuzungu. R na M ivuga ko ibinyabiziga bicuruzwa. GN ni ibinyabiziga bya leta. G na P ni ibinyabiziga by'imishinga.